Hi guys, welcome back to Barbie's Kitchen. Uyu munsi ngiye kubigisha ukuntu bakora amandazi. Amandazi turakoresha ifarini, igikombe cyuzuye cy'amata, amavuta, amagi abiri, sucre vanille na chapomandazi n'isukari. Turakoresha ibikombe bibiri by'ifarini. Turangiza mu ifarini yacu dushyiremo sucre vanille ebyiri. Niturangiza twongeremo chapomandazi ikiyiko kimwe cyuzuye. Ngiye kongeramo isukari ibiyiko bitandatu. Nindangiza mbivange. Ndangiza nshyiremo igikombe kimwe cy'amata bivange. Ndangiza nongeyemo n'amagi abiri. Thank you.
Tugiye gupfundikira igipondo cyacu tugishyire ku zuba isaha imwe kugira ngo kize kubyimba. Ubwo tumaze gushyira amavuta yacu ku ziko katuyereka abanza ashye niturangiza dushyiremo amandazi. Ubu ngubu tujya gushyiramo amandazi kuko biba byiza iyo ushyizemo amandazi yawe mu mavuta atarashya cyane kugira ngo ataza gushirira. Tugiye kubanza dushyira amavuta ku biyiko byacu. Impamvu nashyizeho amavuta ku biyiko byacu ni ukugira ngo igipondo kitaza gufata ku biyiko. Thank you.
Amandazi yacu amaze gushya, twajya ku meza. Murabona ko amandazi yacu yoroshye, namwe nabagira inama yo kubikora mukazanyandikira ibisubizo byanyu muri comment section. Ntimwibagirwe gusharinga, gusubscribinga no kulikinga. Murabeho.